Igiki cyatuma akomeza kuguma hano? Narindi kukubwira. Ari uri kunyumva? Wa mukobwa wanjye namubuze. Azaza arajya kuwa gatandatu, yongera ajye ku wundi wa Yarasanzwe gatandatu. Ndekera agakoma mu gitondo, Gute se akamanagura atakigenda? inkweto, none byose nabyutse nsanga reka da. Yagiye mu Ngiye kumureba no mu yagiye cyumba azaza cye, ari- namubuze. Yagiye azaza ari. Aho mbikaga ibyangombwa by'ubutaka rero n'amafaranga yanjye byose yabitwaye. Yatwaye icyangombwa cye cy'ubutaka ubwo. Rwose Yino nzu mugenzi wanjye, aho mwamumbonera hose, ino nzu ni iyanjye. Mwazamenyesha. Ndi kwibaza aho yagiye, reka da. Uri kuhibariza iki si ko yagiye? Nabaje Kubera ko n'inshuti hano yanjye mfite aho hirya mu Bugarura, na umva bambakaniye bose. Wabyagwa na kino. Mana yanjye, kuko narabyaye. Abandi bana bari Ibintu kwiga biri neza. kumbaho, hari undi mubyeyi byigeze bibaho muzi? No si byabaho nde? Ninde udatekeraga abana be ngo? None mumbwire mwuka ni agasiha mfite hano k'agahungu, wagira ngo niko kari kundesha umutwe, kari no kunsakurisha. Muzamenyeshe ye. Murakoze, murakoze. Undi arasazaga agasaza ni Hagiye aho ngo byakugendekeye gute? Njye reka manze ngubaze ngo yatwaye icyangombwa cy'umurima? N'amafaranga byose nyine. Ubwo yatwaye ibye n'ibyawe, ino nzu isigaye ni iya mama. Ariko shaka ndi kumva burya uri kunzonga mu bibazo, ukanzungurutsa, ukanzamura isukari, urumva mutabyizaho na mushiki None wawe. ubundi azaza arajya kuwa gatandatu, yongera ajya kuwa gatandatu, ari wowe wabishobora? Buriya ino nda yawe iheruka kujya kuwa Mwajya gatandatu. murakoresha amaboko yanyu, sinamwe mukarya. Watubyariye iki se? Iyi nda yanjye ibonye kijyamo cyonyine mwanapfa. Yakoze kugenda, kuko yatagenda nanjye mba nagiye. Kugasenze. Yagiye mu Umva kigo, nkubwire. yagiye ahazaza ararya. Umva ngo ununike njyewe. Noneke. Uyu munsi buriya wasanga utuye umujinya mfite. Ngaho mushaka umubone rero, mushaka Rero umubone. munjakire nyine. Ubundi njyewe reka mbanze nkubwire, ukimara kuzana uriya mugore wabyaye Aline, nahise mbona kuri kirofa. Nasi ko nyoko yaramaze gupfa, njye ndaberaho. Si wowe wamwishe? Ubundi wowe uri umwana. Ubundi wagiye kuzana ngo inzaratsi ngo umuhereze, ni uwuhe mugabo wabonye uherezaga umugore w'inzaratsi zo kugira ngo babane neza? Nyine ubundi ntacyo yaramaze, yarameze ngaho ese murabatesha mutwe gusa. Ameze nganjye. Nta n'isoni. Ubwongo bwawe uriya mugore yaraburahuye. Hanyuma Niyo mpamvu bwabushira hese? Niyo nagira ute, ntabwo ndagufasha kujya gushaka icyo gikorwa cyawe. Niba ufite ubwenge buzima, genda umunshakire. Njye kumushaka si mumazi? Si mushiki wawe? Nangaha ko twagwaniraga ku isahani. N'ubundi ni wowe wabiteye. Mushiki wanjye. Ni wowe watumije umwana wanjye agenda. Ntabwo uriya Ni wowe watumije umwana wanjye ajya kukwaga igiti, urakaruha. Sha bagenzi we. Njye uzi iyo ngubonye muze ku izina ry'Imana, njye mbonaga ndarabyawe nawe. Nanjye ndona ko byaye. Kuko uriya mukobwa iyo ukimara kumufatira muri iyi nzu, uriya muhungu aba yarasinye bakaduhereza ikibanza. Ibintu uri kumbwira, nta n'ikintu ndi kubona hano ngaha. Bagutumbitse ibyo binguzi ngo njyewe ndafata amezi. Nose wagiye utuza basi se, ushaka iki njyewe? Igihe uri kumbwira ngo nshaka iki, nshaka iki, nakubwira ngo Nyine ngiye ibyo wantumye nabizanye. Ibyo si aya mabono wazanye n'ayo magutiya niyo njandarari kumwe nakubwiraga ibintu Basi se wagiye unavuga neza. Jyanda ndakubwira. Tureba. Rimwe, kabiri, gatatu, nkubwira ngo tugenda isuku ni urugoryi umujunjarike, ibintu bigenda neza. Ndikubwira inshuro ingahe, urabyumva? Nyine ibyo wambwiye narabyumvisha, ahubwo ikibazo cyawe ntabwo ushaka ko twumvikana. Ushaka se ngiye ngo N'inshuro ingahe uje hano uri kunderenga, uri kunderenga, cyangwa ubonaga kuko njye nagukunze nabuze abandi bakobwa nkunda? Nyine tujye twumvikana, njyewe ibintu byose wantumye narabizanye, keretse niba hari ikindi. Bireba ryo wanyeretse, ntabwo wicuze ni kumbwira ntabizanye, ntabizanye. Umva nyine nkubwire, sisi wowe cy'ubutaka cya papa. Kiri heza. Nakizanye, kiri muno. Ubu njye byose reka mba nabisoje. Akizanye? Cyane pe, byose naje natwakinze, umenye ko nagusubira mu rugo. Unagwa muri guhara mu muntu uza munsi y'umuhanda. Cyane, icyangombwa cy'inzu n'icyangombwa cy'imirimo zose nabizanye. Ahubwo njyewe nyine bagari kukubwira ibyo ngibyo ndiko yawe nyine. Rero chéri nawe rero Nkwanze. Chéri njya mbona ibyawe sinzi. Oya, ariko bagari kukubwira ukuntu twatera imbere, ntabwo ari kuvuga ngo ndakwanze. Hano nagusubira mu rugo, reba n'imyenda nayizanye. Oya. Byose birahari. Ahubwo zana icyo cyangombwa, ikibazo kiri he? Mwazana icyo cyangombwa. Reka nkubwire kuri kandi. Bahane se baragushinzwe? Ngo iki? Baragushinzwe. Buno reka umenye ko abantu bagenda barehuza. Nuko umusatsi kwawe gerageza ushyiraho ibisuko, uziko bashyiraho ibisuko bita ngo ntunshingeho. Ahubwo buriya hari n'ukuntu nyine abantu b'abahinde. Aho ibyo nyine. Kaza nkwereke nyine, kaza nkwereke utuntu twiza. Icyo cyangombwa cy'ubutaka cyo ndabona ubwo wakena ufite icyangombwa, arega siko ameze nk'urugoryi. Nuko wenda ibintu umuntu abigiraga, kaza nkwereke. Usibye mu misatsi gukora. Dore kaza nkwereke, reba guca ubaye uri kari na kapuru. Ibigeragezo bitabayeho ngo habanze hashe. Oh, ibigeragezo bitabayeho wavuga ko wagwanya uruhe rugamba? Amakuru mu akadomo. Muyobo. Yego. Have sha. Izajya Imana ibi bintu byikoreye ufite umugore wamugwa hejuru nda. Amakuru mwa. Amakuru ni meza. Sha nyirabutarura yarabyaye ariko mwa. Ndamungura mukubitira no mu mugongo. Bahinga. Ako mwa ngo ni mwe mumaze ibishitsi by'abandi. Niyo raporo bari kumbereza. Ahubwo burukere yuzi kazankindura umutima. Akira akira. Burukere yatinyuka nyikuraza runo runo. Nase uri mu kiyede ukijyanye iwanyu uri mu kazi ko Deka nanigendeye mu rugo munyuze ku rugo rwe ngo fatishira ku rutugu ugende. Nase sha uzi ngo discipline ubwo kugaragaza sikenewe. Mbo uranyorohereje rero. Bucya narinji iwanyu. Dore ngeze iwanyu nzanze harafunze. Uje mu rugo gukora iki? Nyine umva ahubwo nahageze nzanga harafunze. Narinje gushaka nyoko nyirabutarure ari. Nge narinzi ngo muri kumwe. Kora nawe muyobozi uranyubiraga. Izima muri kumushaka shaje uri kumushakira iki? Mama n'amadeni ashaka mama n'amakosa ashaka muri kumushakira iki? Ariko reka nkubwire. Ndi musanzwe muri inshuti zanjye. Simbakundaga. Nyoko waruzi ko hari mu rubibi mwari muri guhinga hano haruguru umuntu uza mu Kinyandaro. Nyoko yarengereye nge narinzanye convocation ngo yitabe. Ubu narinyizanye ngo uyifate uyimuhereze ko ndamubuze. Ariko hari amatego abantu ariko baramudugo butse nkubyire sibyo. Abantu ntago turi beza ushira bimenya. Mama no yaragize guca kibasha gakubita isuka gakurura nubwo nugutewa cyane kirego. None si niba ubutaka yarabukuruye nibe ibyo binda bikoze yagakwiye kwiyunga na mugenzi we ndabwo yagakwiye gutukana ku musozi. Amutuke ngo atuke umugore wa nuza wakajyungu ngo ni imbwakazi. Amutuke nkagirote. Yamututse ngo yamubyango ni imbwakazi ya nyina. Karina kapfu. Ntacyo nakuzanye hano kwa nyirabutarure. Icyambere cyo mama aka kanya aragukundaga kandi urugo rwiza uruheshwa n'ababyeyi koko. Reba umeze nka Karina Kapuru mbega umeze gutya. Yego sheri nawe uri kunjagara ngorebera. Siraba nk'ubu ngubu hari ukuntu banuza bakirishina n'abasharukana bateruraga abantu ba. Oya. Kandi guterura ari kure. Oya ibyo ngibyo turabatutura tujya mu mwaka. None si nyine tubipange neza. Uze kuntu ibintu bigiye kugenda. Uriya murima Kanyesu ko yaragufitiye umukiriya. Uriya murima waramutse umuhanda gwa. Onyumve aka kanya se kandi. None hano ndabyifungira ubundi nicyo cyangombwa ngiye kujya na mama. Nyine nje icyangombwa ndagifite si icyangombwa ushaka. Si mama nagira muri akavuga ati umuntu wazanye hano wazanye ikindi avuga ngo iki? Mama ibyo mfite ibyo nazanye byose biramaze simbifite se. Wanze ubenyeje. Ariko se wa muntu uzi ngo ngiye kukubesha se. Umenye ngo abagabo barabuze. Ubwo ngukundaga nje ntabwo wapfa kwinjira mu nzu winjiye mu bibinga gusa. Imyenda wazizanye. Nakubyewe ntabwo usubira mu rugo. Amagarizo si yo yasi. Kubereke ntose nazajya nambara ikuboko twazagura kandi. Ahubwo uzi ko nawe n'amayoda burayambaraga. Byose ndabyambaraga rego umenye ko n'umukobwa. Udukariso twaterwa uwo muradisi. Urabona hari nta kibazo. Ikubona n'icyangombwa kirimo. Byose ko bihari ngiye buri kimwe cyose mba nagiye. Ni ukuvuga ngo harega kubara mujyaga inama yo kuvuga ati Bosco isikubonaga ireba mataba nkwaga n'ibiki byose. Ndikubona byose birimo n'abapfarupe gose. Byose. Njyewe nakubwiye ngo byose nabyitwaje nta gusubira mu rugo. Ikingirizo si? Asheri nawe ushaka kubona urubyaro ukiri mutoya. Nyine njye nakubwiye ngo byose mba nabyitwaje. Umva ahubwo si harubwo tuzanywa tuvuga ngo turakora ubukwe tuvuye ku bana gutya. Kwana bana gutya na sidukundana gato. Umva ariko sheri wowe nawe situgiye kwinjira mu nzu. Andangwira yewe nose bari ni karibu. Ubundi wenda tuvuga nk'ibintu. Niyo mama kuya namushigiki. Ko nawe umeze nka nyoko mwe. Bya ibigore by'inungu mudugudu nje mudugu izajya no kubamo nuko nihanganye. Mama natamusiga mu natangira nka nka mbashe aka kakumvikasi ugahereze mama wawe ndabizi urubahaga ukambere nyoko. Ukamuhereza umubwire ngo ejo azatwitabe ku kagari. Akorera umudugudu. Wowe ujya uruba kandi umva nkubwire hari n'ibikorwa bigiye kuza ukankubaza. Ijambo imbwakazi niryo agiye kwa gwarekera komfuka. Ibyo gusa si nyoko yatemye n'ibiti by'abandi. Wo uzi ubundi suzi gusoma. Hari kandi hari n'umushinga ugiye kuza mu mudugudu wo utanga amakariso nikora ndakariso kugiraga uzaze bazabahereza. Bagiye utanga n'amakaye. Ariko umva nkubwire sibyo? Komeza umenye ubwenge ntuzajya urabimbwa. Kandi ngubwiraga ibintu ngabona sinzi ibyo urimo. Ha madogo nyerebaza wa muntu ahubwo siko utanyikoresha. Kugira utanyikoresha. Siko ko bara gutya sukunaniza. Afata aho. Ubu unyuze hara ku gasantere ndi kujya imbada ubu wagenda. Akera utagira ngo akera. Cha taba akera ugekere wanyu cyane. Cha Buri kintu cyose reka nugusambiye. Mbogira ngo ukorere rero. Ariko inguru zawe ndi kuva muri ugu mudugudu ngo hari abakobwa muri gukururukana. Kadomoro nawe utaba nk'uyu muhungu nuzaza kayo nawe ugatera inda. Mudugu izina ry'Imana njye kankubyiza ukuri. Nushaka kugenda wa nanjye natagutuka nkamera nka mama. Ariko njye ibintu byose gufungisha. Ibintu byose nuje urumva ko uzaza byandika ko none oya niba nkugiriye inama bavuga ngo witonde muri guno mudugudu ugende neza. Abakobwa ubagabanya aya makuru ndi kumva muri guno mudugudu kuri wowe. Nese bibiri handitse ngo iki tubyare twororoke. Nanjye baga nikurikiza ugo murongo muri bibiri. Ndabwo igihe ugezemo hari cyo kubyara. Nicyo gihe cyo gushaka amafaranga ukiga amashuri ukarangiza. Ntubugegera mamure gira ngo ukorere. Cyane byo mbireke. Mu nzu utananira n'umwaku n'ubundi wawe umuryango wanyu wakera ku mwaka. Nda kibazo dore gusa ubutumwa ngo wawe bumbereye. Enda nawe bidodoki bijana uriya mugore wawe ufate. Bijana umugore wawe wambabarewe. Ubwo bwanwa se bwaje mu bwonko. Ako umva ngo ubwire njye umva ngo singubwije n'ukuri ngubwije ukuri. Ikize. Mujye muruba. Urubyiruko rw'iki gihe sinzi uko muri kwitwara. Kuzana amabona nk'ay'abagore si waba umugabo. Soka. Ni ugucunga umwibire mu kazi nta bindi bintu bizima yamubyira ahubwo ni ukumutura ayo magambo wanjye gera wazurwe ndandikira mama ko mfukazi aho wayiyandikira si yundi ibipapuro mbijanye he ubwo mama ndabimubyiza umunwa natabyumva nawe abyihorera nuko nkubijana ibipapuro azi gusoma nanjye ahubwo ndafashe nshyize mu bwenge ndafashe nshyize mu mufuka twegereye mudugudu mudugudu umudugudu ndagira ngo uvemo njye ntawugumamo Tanga amatangazo ku maradiyo bamushaka. Mushiki wawe namuteye agahinda natimije agenda. Reka ngende gutekereza ari ibintu bibiri. Ibihe? Atari umupango mwiza kugira ngo munyibe. Niwo wamuteye agahinda utuma agenda. None iyo ugiye ukagenda ugahaha rimwe kuwa gatandatu tukongera kujya kuwa gatandatu ubu uri gutekereza kuri umubyeyi muzima. Namwe mugomba kujya gucinjira mukandera ahubwo. Ni inzara yatumye agenda. Nzari uwo kutagiye so Inde washonje. Kiri hahira ngengende. Aho nagenda agabanya no kuwa gatandatu. Meze spo. Meze nibiki. Amahoro da. Nimwe muri kundeza ibibazo. Uzi kibazo njye nifitiye? Ibibazo ni wowe wabyiteye. Ibibazo ni wowe wabyiteye. Ibirara byawe urumva? Umva se kino kubwira kiri kungenza. Ese mundesheshe umutwe. Bakubwira kiri kungenza. Data arambwiye ngo ntiza agasukara ahantu twari tugiye guhinga ni iminota mike ndeta nkagaruka. Abantu bari kubura abantu namwe ngo bashika amashika. Gabanya umwana wowe uwo mwana wamwerukanye. Wowe genda uzane mushiki wawe nuza handari. Muzane amafaranga. Niba utazane amafaranga mugenge. Urabizi. Hari umuntu mwabuze se? Jewe kamaze kubwira iki gisaza ndabukigaburaga ugomba noneho cyafashe mama kijya nawe undebera umuntu w'umugabo ufata umugore kugira ngo amuhereze inzara. Mushiki wawe nataboneka. Uyu yaye mama ibiroza zinga kumuhereza. Mushiki wawe nataboneka nawe urabizira. Gahunda mwizeho. Genda bya. Mama yaramwishe. Nonge nangurunike noneho. Mushiki wawe nutamuzana hano nawe singubona. Uyu musaza bakamubona mu rugo rwanjye. Mushiki wawe byagenze ute? Faranga kanjye natanze ngo kari kwiga karangiza kajya no kwiyibisha ngo bayakibye kakajya no kwiba bakakayibaba mu migi hose kazerera wagira ni karupa canimba. Mushiki wawe byagenze ute? Musaza afite ikibazo. Cyangwa gifite ndi kubyumva afite ibibazo. Gusa ni ikibazo. Sinabari kubindera si. None si byagenze ute rake? Njye reka manze ngubwire. Ubwo rucucu rwarina nagiye kubona mu gitondo. Mbona sinzi niba wabyutse bigiye kuri wese sinzi. Uru nagoroba ruraje umwana wanjye. Simvudu kwataye umuco gusa. Musa ubundi yaba yagiye ibyo birandeba. Ngaho umaziki. Maziki yagenda wagasigara ari ntebe. Nese yagiye. Ayiga ma. Iwanyu zo hari hirya kwa nyirarutarure. Rwanda mutero bari gukina kamusere. Bambaye koko yabyitegereje. Arina yagiye mu kiboyi. Oya Arina yari hirya kwa nyirarutarure ariko ari gukina na rubanda ari gukina za kanjenje zose. Mubonyeho? Arina? Yari hirya se? Urukumva sha? Urukumva? Urukumva iki? Urukumva rugutega amatwi urukumva? Ikinyazi twako ngiye ibibazo byanjye bikemuka n'uyu muyobozi kagomba kubikemura uzi ngo ndanuri ariko ndanamutegereza. Ikibazo byose birakemuka ahubwo ihute tugenda kutari kuza ngo tugende ihute bari tumutegerereze hano. Ngwino. Ngwino. Rero wakubonanamo. Ugomba kumutegereza agakemura ibibazo byacu. Hinda ariko urakemura ibibazo. Ugurisha akarima kamwe ukagura ibyo kwambara, njye ntunguriraga ubundi we turavukana, mbwiza ukuri. Je sinavukana nawe. Ntabwo twavukana, niyo mpamvu tugomba gufata buri wese kamwe ake noneho. Ariko rero abantu barasase. Buri wese arafata ake. Ubu kano kantu wakaguze angahe? Wagurishije agapande kamwe k'akarima urabigura. Kinguka. Mama yarapfuye, papa yarapfuye, niyo mpamvu byose tugomba kubigabana. Ugenda ukwawe nanjye ngenda ukwanjye, n'ubundi ntabwo tuvukana. Ubundi njyewe mvukana nacyo, dore ngo kirasa urumogi rwarakishe, inzoga zarakishe, dore ukuntu gisigaye kimeze nk'ikibobo. Utazatuma uwo mutwe nk'umanyu. Uyu muyobozi abikemure. Kandi njyewe urumwa nawe urumwa. Umanyura uwande, umanyura umutwe wanjye. Umukobwa wagirana n'ubwenge ufite. Hagarara hano umuyobozi aze abikemure. Ntose uri kubera ndi kugenda. Wirirwa ndakwiruka umunsi wose wiriwe wereye. Nere. Ariko ye nawe uriya murima reka nkukurire agahukunyu, nawe uriya murima ndawugurisha nta n'igiceri n'iki cy'ijana ndaguha. Ugurisha umurima wande? Wanjye wavutse wenyine. Njye twavukanye. Wabaye imbobo n'ubundi iyo mama aza kuba hari ntihari kukwemera kuko wabaye imbobo. Yego ye. Wabaye mayibobo. Vuga cyane noneho turebe n'indi uraguha. Tumutegereze. Umuyobozi aragufasha iki? Aramfasha turabikemura. Nanjye kariya karimo gasigaye ni akanjye. Akira dutege. Akira dutege. Ndikugutinya twari. Ndagukuyemo nyababyeyi. Wabyemera? Nanjye awukuramo nyababyeyi wese ntayugira. Wowe ntabwo wobyara. Ubundi so wabyara ute inzoga zarakwishe. Inde. Vayo nyigutere. Vayo nyigutere. Aterwa amabyi ku munwa uyitere mushiki wawe amabyiwe. Tuziba. Wese iranakwemera. Gumaho babikemure. Kuri kwanga ubundi kuvura kwanga no kuza. Ndaza ariko nzahenzahe. Gabanya amagambo tumutegereze. Noneho aho bigeze singikeneye no kuvugana nawe. Nje nta kintu twavugana nawe wagashishaho. Navukanye nayo. Ubundi mama yagushatse yakuvumbavumbye. Ahubwo we banza umenye wowe wavuye he. Wowe ufite iyo wavutse ntabwo twavukanye. Icyo nzi cyo. Ngaho komeza wisandaguze umuyobozi yawe. Kandi ari byo nahoze nkubwira. Aha. Komeza umwigaragarize nyine imbere. Nta kintu ndamuha. Komeza umwigaragarize n'igihe yakwiyamiye ko kunywa urumogi. Komeza. Nje nahoze mbikubwiye. Mwiriwe neza muyobozi. Mukomere. Muyobozi. Makuru. Komera. Ariko urakomeye mwa? Uwo si yakomerana nani? Ariko ugeze nawe kwambara amakariso y'abagore mu mutwe. Undabere wa mubyeyi. Ikariso. Maganya nibi no kugutoka byose nta kintu kizima yakubwira. Rero nacyo urarinze kiroroshe naho cyaremeye ndagaswe. Mama! Ma! Hey! Ba mama ariyo. Kadubu. Ndabikoze. Uryama ku manywa se? Oya. Uzi ko biriya bintu biryohaga nibwo bwa mbere nabikora. Rero nari meze nka gutya ndi guhena agahita avuga ati ngo ndaryoshye. Siruba. Nuko wambaye ubusa. Oya. Ndi kumwe n'umuntu. Umuntu? Hari ukuboko rwazanye n'ibyangombwa byo gutubara. Ishu. Katamo. Umva uzarongore. Oya. Shu. Dore ni Kadomoro wacu. Ni uwanyu? Ndebera neza. Ngana guca mwa wamugegenye hejuru uramwurira. Shu. Kanzi namba. Umeze ute? Ni byiza. Amakuru ni meza. Abantu urakayobesha. Sheri. Umuntu akuvuna. Sheri nyambika. Reba nawe. Reba hajya Kadomo. Usiruba wamuhaye ibi? Muhaye ibi. Yamuhaye umurima. Wamuhaye umurima? Uwo iki? Uwo iki? Mwibemera neza mwana. Boshu. Ndakumva. Nasiruba. Karame. Mama ibi bintu urabizi. Mama se? Mama zinonetse yavuze ngo nanjye nzaza mukazana hano. Uvuze ngo umukobwa wanjye umukobwa ameze neza wagira waramushinge ahubwo wowe na data ko mubanaga utatumiye ngo tuze tunywa kwizo nzo. Oya. Je mbabarira umbwire neza. Umubonye ha ndabwo hariya kwa nyirabutare wewe na rubanda bari kubyina bameze neza. Je ndabwo nigeze rero umukobwa wanjye mushingira ubwo naramubuze. Ngo muri hanga none se ahubwo ko gasuka wakaduhaye niba bishoboka kiri mu gitondo. Gabanya ayo magambo. Muratangira kumbaza amasuka ngenda ndabona n'umuntu nabuze. Isuka narinja kureba none singurangiye ahaye. Wiki? Singurangiye ahaye. Kuri kiyano wajya kureba uwo mukobwa. Umva we. Nigi winini do. Winini. Ndanuka Nuri bazuri. Ko mbarangiye aho umukobwa wanyari mwanija ugasuka ngigendera ajya kwiga ko Amasuka amasuka. Urukubona hano abantu bari mu mikino hano. Ahanga aho mugumane rero njya gutira hano. Mugumane. Sinakubwiye ngo yagiye. Sinakubwiye ngo yagiye kwishakira ahari ibijyo. Umva ngiye ngo ununike rero. Wera kungora mu bwongo. Ununike iki wajya kumureba ndibakurangiye ahari. Wowe ukwirirwa ruri kubunze uruda. Ndakikirwa ashobora. Urakora iki ko ndi kubona wahinze ngakagoma ubundi urajya yukora iki? Siko koma nanjye mu bayobozi. Manze ngiye kureba si aho kwa Nyirabutarure. Ufite iki cyo urajyana? Ku mukobwa wawe yishakiye. Aho yagiye kureba hari ibijyo. Dore. Ngenda byutse urumva singabanya amagambo. Umva mbabwire. None hani wanjye ko ndikubona mwahashize induru. Bibazo. Hegeza hajyangira ngo hano ahubwo bari gutabaza ngo igisambo baragifashe. Nubundi niki ni igisambo uzisinye tutakora kiba kikwibye. Nkwiyame. Tuba tuzanye si. Nsanze mbahagaze. Muyobozi. Nje rero ubwo nakwigenda. Kagashushu kandi wisandaguza imbere y'umuyobozi uri kurata. Kandi wanamweye inzoga. Kandi nakomeje kubikubwira ndakuvuna amaguru wewe. Ndakuvuna amaguru. Natiri umuyobozi nyine kunywa inzoga urebe ko bataragufunga. Dore. Niyo fanta uri kuvuga si niyo gukomeza kuvuga imbere y'abayobozi. Ariko ngere mureke mabwira hani wanjye mwahaguze. Ko ndi kumva mwazanye umunwani wanjye hano mwahaguze. Sinacinzi. Iyi ncinze nuko ayo magambo yameze gutyo bura ibyo bitutsi uri kuvuga uzi ko ushobora kubihanirwa. Nose wamubwira umuntu ari kumuruririya nje mvuye mu kazi. Wongere kuza gutunga indoki hano wanjye ninjye wemere gutunga n'urutoki na rumwe. Hano niki kiri kubagenza ko ndi kuba mwabaye amadubi hano wanjye. Mubaze. Bakubaze. Barambaze iki nje nta kibazo mfite muyobo. Muretse mbabwire. Mureke mbabwire. Yewe. Mureke kunyibutsa ababyeyi banyu. Ababyeyi banyu mwarababuze pe. Ariko mureke mudatuma mbabwira nabi mujye mugatuma nambatuka ku babyeyi banyu bitewe nuko njya mukunze. Birarutwa n'uyu mukobwa nazavuke kuko reba ahantu angejeje nko mu bayobozi. Umva nkubwire. Siwe mukuru kuri ino mbobo. Niwe mukuru ariko yifata nk'umwana. Niwe mugabo si. Ninjye mukuru. Ndamuruta. Aricyo babyaye mbere. None mureke mbabaze. Nijoro yari mu gitondo arari. Fungurwa mu mwase. Ufite akanwa karekare ukanwa kawe gasongoye muke. Undebere wa mubyeyi. Kuri kurazunguza aho utabi niki warasaze cyangwa se ngo raporo yawe ndawunyifite. Ntago nkwa gitabi nje. Ko ndi kubona hano mu rugo ngende kubaza ngo niki cyabazanye hano iwanjye. Muyobozi rero twebwe badusigiye imirimo itatu. Yego. None uyu muhungu amaze kugurisha imirimo ibiri agenda ari kugurisha agatabo hasigaye gumwe. None ngewe nje kuregera. Ko bari babagabiyera. Oya. Ntabwo bari batugabiye. Haratugabi. Hakubesha. Wowe ntufite. Vugisha ukuri. Ntabwo bari batugabiye. Amagambo. Komeza umbwire. None agenda ari kugurisha akarima kamwe do yarayimaze yose asigaye umurimo umwe agatabo byose mbamubwire. Nibyo ibyo nkwa kurara mu kabari kawe ejo bundi baduhaye raporo yawe. Nikameze ntibaduhaye raporo yawe. Ngaho mu mijambo. Vuga ibyo ravuga. Ngiye rero muyobozi murakoze cyane. Ingigwa mu y'umukobwa ngo ni sister akubundi reka umuyobozi nkubwire. Umva singubwiye ngo ugiye kwisobanura. Dukomeze kumbwira ibya henahe nibyo mwapfuye nibyo isobanure umbwire. Jewe iriya mirima baduhaye ejo bundi yaragwaye n'amafaranga habe n'iki kibugande nari mfite mbagurishije umurima. None bwe nibaragurisha umurima ngakuvuze dore igitota afite ari kubesha. Ngewe ko nari nagwaye gripe nkajya kugura ibinini bya 200 muri farumasi amezi aya atatu yose ari njye wari kumwitaho. Ejo bundi nimwe muri kurwanira amasafuriya mugeze ku mirima. Si yaragiye kuyigurisha se ngakora ibirego nyine ibirego byanyu ibi birego kuko ndabikwiza. Ejo bundi amakariso yandi wari wayajyanye ngugiye kuyagurisha. N'amasutiye narayibuze ubu yarayajyanye. Nose sinamuguriye amasi. Ariko leta surap pfukama hasi. Nyine pfukama hasi. Pfukama hasi. Itabi na bino bibandana mwishyira mu kazi. Ariko muyobozi rero hari ibintu uri kuvuga nkabona ntago ari ibintu bizima. Muyobozi umva ubujye kukubwira. Wenge ubona no guhamagariza leta ikakujyana. Nukuri muzaba muri kuno mudugudu ari mwe mutesha agaciro gake kuno mudugudu gwanjye ninjya mu nama bambwira ati mbagwe. Atari uyu si. Ziba. Nta magambo hano wemerewe no kuvuga. Ziba. Umva rero ngubwire wowe. Njyewe uri guhiga iki? Nta kintu ndi guhiga. Iryo higa ryawe ushobora kurigira muri gereza. Umuntu aje mu minsi mike ko nitwa Papa Mabubu. Panze n'izina ry'umwana Mabubu. Ahubwo shu. Akira mvunge. Ariko uzi ko ikirage nyine wari kumbwira ngo nenyegeze nyine ngo nenyegeze. Rero nawe ibintu byose ubishiraga hasi. Wavuze ngo uyu muntu asambanya akadudu karagendaga uko arahari. Aya twe tubikoze mu mucyo. Mubikoze mu mucyo? Ahubwo babaye n'akayo. Nyine. Ahubwo mama si burara naza naryikira. Ariko ashobora gutinda ahubwo shu. Isange hano ni Kadomoro ni bucura wacu. Nugira ikibazo. Uzi kwabaye akayo. Jewe. Ahubwo hari umuntu waciye umugani ngo biryoha bisangiwe. Atari ibyanje ariko iby'abandi. Oya. Bivuze nyine byose hamwe ngo biryoha bisangiwe. Ariko mana. Ubwo ajya kudutekereza ibyo bakavuga agatabire gacoshwe n'ababiri niko karyohaga. Shungwe no twinjirira mu nzu Kadomoro agiraga amagambo menshi ntago wapfa uruba ingeri batemye ari babiri niyo yorohaga. N'uruvovo batemye bari babiri n'uruburaga cyane. Rero guma hano kumva mubyeyi. Iyi ngeri ko nayibojejera ko nayikubise amashoka. Oya umva mubyeyi uruba umva. Winjira mu nzu ariko winjira mu nzu. Wabyuma ukaza nakinjira ndaje. Urakoze. Yego mana. Uri gusoma ku kidudu kandi dore umaze kuba indaya. Shaka zo muri bintu biraryohaga. Kuva navuka nibwo namutatamura. Mva nkubwire nyine. Nta mukobwa najye nshaka kubikora. Kadomoro cyari umwana. Iyo ubikoze mbabarire akadudu nikanabura ko kujamo ndashiramo igitsi n'umutwe cya byose byose. Uri kwivugisha iki wangegeraho? Ko rero muyobozi nawe nukuri kumutaza. Dore ikintu ngiye kugufasha. Ngewe ngiye kureba abajyanama b'umudugudu. Abantu bamutwara sibo tuzaze tubagabire buri muntu tumuhe umurima we n'icyangombwa cye cya burundu. Yego. Kandi hasigaye umwe. Nta mu murima hasigaye umwe. Amagambo uri kwivugisha. Nasi mwe yarakeneye telefone. Abo wagurishije bose tugiye kugarura yari amasambu. Hajya witwa wowe? Nitwa Uwamahoro. Uwamahoro Seti, sibyo? Mbo, wowe witwa nde muserebende? Zebura. Iki? Zebura. Zebura ni izina wawe. Izina ryawe. Zebura ni izina wavuga. Witwa Habimana wakigote. Ako sijyo Habimana ni ndo ari. Mazeba. Ako rero umuyobozi nawe uri kumimbira. Yo Zebura sijya bamwe bitabi bo muri Kongo. Njewe se. Ako rero umuyobozi nawe nakurega mu bayobozi. Sinya hano ko mwemeye ko wemeye ko tugomba kuzaza kubagabira. Nabyemeye. Bisinyire. Ngiye ntago ndi kubyemera. Ngiye ntago ndi kubyemera. Ngo ndarugira ute? Muyabo ndebe. Wa ngo ndarukugira ute? Kubyemera. Sinya hano rero. Ntago nzi gusinya nicyo kibazo. Eke ngo ndazugira ute? Kanze nsinye. Hariyo n'abandi. Abandi biriyo. Muraho yemwe. Murakomeye. Muraho muyobo. Kinu. Mukomeye cyane. Yego yego. Ndamikomerere yanjye. Uraho muko. Ndamikomerere yanjye rwose agahinda ndikica muyobozi. Buretse kinu. None umva mu wanyu wanjye haguruka. Mbo noneho ikirego cyanyu ndaza kubareba mu rugo. Mwitegure ejo kuwa gatatu ndareba abunzi baze badufashe n'abantu bamutwara sibo tuze tubagabire, sibyo? Nta kibazo pe. Imana ikomeze barinde. Murakoze cyane. Kandi witwarike sha umaze kuba agasirimu. Sha. Herese. Yakure ugende. Abasagira. Muracyagwanira n'imbere y'umuyobozi. Muyobo, mfite ikibazo rwose agahinda karanyishe kangeze hano. Wapimwa yanjye ngerageze. Nunze ubu ngubu uhiye nje nadahiye nitwa ibintu bya bintu bisanzwe. Ngubu hari n'utwoya. Umuntu utari wamera n'utwoya ushaka mu biriya bintu byiza kuri. Ngaho nze nkwereka. Ngo mubwire basi njewe nanje mu rutore mubonemo. Mubone uko nabwo wameze. Umurotoyi wawe undotoye. Uko ndi kumva si ibintu byose bigiye guye. Ahubwo wowe bugumye aho ngaho. Umva nkubwire ariko. Sibone icyo agapira. Wapi? Agapira nyine yakamaye. Nyine Kadomo. Nyine ushaka kuduteranya. Nabize icyambere cyuya. Gukora iki? Nyine tubirimo nyine. Muri mu biki maze ibyo utakorera ni biki? Oya. Ahubwo ndimo nawe rero kugira kuzaba umugabo bizakugora. Nyine jewe meze nka gutya. Uri kumva? Nungaje manzu nakora siporo. Ndakubita guca. None nanjye ndi kwimashina meze gutya. None wamfasha hano. Oya, umva se. Jewe nyine wamfasha. Nyine nakubita. Noneho ahita Witonde. Nungu niko nurukuntangira utatangira kumvisha ibisebe. Bawo. Uba ariko kumvikana. Mbabarire nanjye. Mbabarire ibintu tutabisesa. Amahane kandi mwe. Amahane iki? Iki? Uri ushaka kuja kutinangira. Ariko ibyo bintu ntabyashoboka. Witonde. Ibyo bintu mama ntabwo abizi ubimenye. Mu mudugudu ntabwo abizi. Yaramvunye. Uvunye si. Yankundiye ko ndi igikuru. Utagira ngo uzi kuja koga mu nyanja nini, urajugumira gukinjiramo wese wese. Ugomba kuzana umugore wawe nimba ushaka ibintu nk'ibi. Nimba mama y'inzu ariko tuyiyoboragaho kujya ushaka ibintu. Umugore none kanje nkwereke uje gushaka uwundi nsigarano. Uyu araryoshe. Arama n'umurimo. Kuri kumva nje naje gushaka ibintu binsi zibiryoshe. Kadomoro wewe njewe urabizi uri bucura wishaka kumvugisha amagambo menshi. Izagima nanje rwa kaza kurira gaho. Kadomoro dupfa umugore. Muyobo agahinda ndikica. Yo kaza kuba kica. Imana yarapfuye dore. Kunze nguka. Ye? Hano sine wawe kigoje. Manza mvuga. Mbwire rata kinu. Dore mfite ikibazo muyobozi. Yego. Mfite ikibazo cyanjye giteye guki. Akoro kinuma. Ntuzajya uranzana ibibazo byawe. Ntuzajya uraza urikundira. Kuko ndabwo ndi nyoko uravuga ngo umugabo uhagare ku jambo uvuga ikibazo ufite. Urukuza urugusemeye kurukurira. Niwe wabiteye byose. Muyobozi dore abana banjye barananiye. Umva kinuma. Kinuma niba udashoboye kuvanga umugabo ndakirego cyawe ndakira. Byose niwe wabiteye. Shikama. Muyobozi ngubwire. Ngewe nugushikama ndabyumva. Ndabwira n'urubindi umugabo ndashonje. Mubaze niba atekereza. Reba umuntu ahaga kuwa gatandatu akongera guhaha kuwa gatandatu. Mwakumva ikibazo cy'umuntu mukajya mu burenganiro ko cyo twarabatoreye. Ngaho mbwira. Dore wa mukobwa wanjye. Wa wundi ukurikirana niyo mvunye. Wa wundi si bari basabye ejo bundi warugiye gukoresha ubukwe. Wa wundi munini nini. Wo munanga. Maze nga papa. Uwo mukobwa wanjye nabyutse mu gitondo ndamubura. Yaramwirukanye. Amagambo ufite ukuresha niko n'amagambo yari kibazo ziba. Ntabwo wemerewe kuvugira hano iwanjye. Wowe isiko urasobanura usobanure. Nyine mwarora ko harimo abantu bangana batatu ziba. Kubundi wajyanye nabwo akakandu wakabyaye ubundi wakabyaranye nawe. Nabupfura barananiye bose namushiki we nuko. Ndani jambo wemera kongera kuvugira hano iwanjye. Saje ndi buvu. Ubwo nabonyeho muyobozi mujye muratureba. Mbwira kintu mbwira. Maze kumubura rero kukwendekera yakoma mu gitondo ndashakisha hose ndashakisha mu nzu hose ndamubura. Noneho ngiye kumva numva inguru mu baturanyi ngo yuko bamubonye kwa rubanda ngo rubanda yamujanye. Nose kinuma nawe aho watereye ubwenge. Umukobwa w'iki gihe ubonye umugabo ndubugize n'amahirwe akuviriye iwawe. Ngo sikero cyo cyakubabaje. Ibibazo mfite ni byinshi. Umukobwa yanjyaniye ibyangombwa by'ubutaka. Imyenda yose ndamwenda yiguriraga byose imyenda yayijyanye n'amafaranga ganjye 7,000 nago yagajyanye. Aho kujya mpfa nawe umugore nakwica. Ngaho jambo enda ruba enda. Ruba no wambwa. Gusangira naje umugore ni ikosa wanjye geraho. Aho ujamo none ujamo. Uri kubona ukuntu umeze nje guca nje nizana uyu mukobwa yarankunze. Jamo nyine ngo uja kujuze kasha mu rindi. Sawa. Gatabwe gapfuke. Ayiwe genda rubanda urugusambano. Urucyari yawe. Jamo. Nandi gusambana na nyoko wambwa. None uzi ibintu kujya urabikora bikubera amahire. Karimanzira we! Ikintu. Rwanda ari gusambana. Urugeri ya Karimanzira rubanda ari gusambana. Basambana. Wabwa ni gusambana. Urongera kubivuga iyo sura ndayihindura igikara wambwa. Tukumvikana tukajina. Toka. Sangire nawe umugore nje umusheshe nawe umusheshe. Ibaze tumeze nka korari umwe ari kuva wundi akaje. Toka umupfubye nje inza ndi gupfubura wambwa. Wowe sinabwo kutegeza gushaka umupfu. Inde? Wewe. Ndabizi neza nabyo no mu mashuri. Uri kugira kuba yankunze yankundiye iki? Ngo ujamwe wo kutari kubikora ko nakuretse. Ayiwe rubanda we urasambana. Ndaguhata. Witonde ugo mwono wawe ugushiraho superadara wambwa. Urambonja sibazi. Toka ndakubonja se ibintu birayi ndigucuruza. Ahubwo umuhajura umuntu umugabo ukamenya ko aka kanje nje umuntu mukuru ipfura ya mama wawe ukanyo. Ariko uwumve ko ibintu bizamo ingaruka undeke. Kisakana akuzukuru kamama. Ukakwita anko. Kaita kwango si bimaze iki wari ukumva uburyohe. Toka nta kibazo. Buri wese amenya urusate rw'Imana, buri wese amenya urwe. Nshaka ikimwa. Kandi urwo rusate n'amagambo make. Urambara wambwa. Urankubise ruba urankubise. Urankubise wanyegera abantu kuri twikwa turi gusangira kuba turi gucana umuriro. Sawa hejuru yo mu gitsina gore. Kari kaza nkubwire baravuze ngo igitsina gore kitagukice kikugiraga imbwa nawe ugiye kuba iyo mbwa. Rubanda ari gusambana mana. Witonde. Ikintu kinshaka hiki. Nari cyo nkura hiki. Taka. Nugashiramo mbimbwa. Kaza nawe nyicomeke. Sawa. Ayi wa rubanda we, rubanda upfuye upfuritse ubwonko, rubanda we. Ayi wa rubanda urugusambana mana. None si muyobo nicere nicecekere. Ikibanza yajyanye n'iki nicyo nyina yamusigiye. Ahubwo sinzi ibyo rwose muyobozi ndaje ngo undenganure wumve ikibazo mfite n'agahinda kanjye. Kinuma ndi kukumva. Banza utange amafaranga 3000 by'umutekano, kuko nta muntu uno tukicyakirira ikirego adatanze amafaranga 3000 by'umutekano. Nje rero ugiye kumberekeza tuje kureba umukobwa nje ibyanjye nibingarukira ndishurwa umutekano. Nyine umva Kinuma, ndabwo unyobora, urumva ni njyewe ukuyobora. Niba ngubwiye ngo erega haranzwe twavuze ngo tuzabafatira, twarabwiye mutange amafaranga umutekano murabyanga, tubaye igihe muzaza ntibirego natwe tuzabakanda. Mbere yuko nita ku kirego cyawe zana amafaranga y'umutekano. Muyobozi rero ndawutegwa yiteguye, nje n'ubundi ndi mu mudugudu gwawe ndaho ndagucikira ago mafaranga ndagaguhereza ngwino tugende. Mwebwe nyine umva gutyo ndariko bateretsaga nganjye ninjye ugomba gukemura icyo kibazo. Ndanakanda uko ufite akandu karaboneka ikibazo kitakemutse, ariko muyobozi nawe kwaka ruswa turi imbere yawe. Akuye mwana bagamuzimara Yesu usabye akana. Aka kana kakuriye no mu runge ndi kwa Yesu usabye akana. Aka kana kazi ruswara. Yesu usabye akana. Wowe dukemurira ikibazo turabona natwe twishura. Ndi kukubaza amafaranga uragafite? Amafaranga nje ndagaguza. Tugende nje ndagaguza ariko ikibazo canje umanze ugikemure. Kintu mumva ngubwire, naingiye kuzuza raporo nzazijyane ku kagari. Ugiye kungura hano mu rugo ngo ngiye mu bintu byawe, ndarangiza kubivamo mbona wabivuye murambwira sinzi ibintu wari urimo. Rega ndani kibazo, ikibazo nigikemu kumbwira ibindi. Mungu wanje siko gufasha kuri raporo zanyu. Hajya rubanda swa Nyirabutaruru uyu Nyirabutaruru wawe ndutukanaga cyane. Nje tugenda muyobozi tujane ngende nojyayo ngenyine. Tugende. Kendo kiteye ngingurube gusa kitanatekereza. Mundi so muyobozi tugende rwose. Ari kubikora mana. Waruka reka kumbuza ikintu ariko. Urukiri kutotombara wakumvikana wambwa wagegeraho. Akumugaza yarakibiri. Ye. Yobo murakomeye. Komera. Muraho. Turaho turugushima Imana na Yesu n'abikira Mariya. Nasi gwaruko inaye ngwarangije kurusatura ruracyaraha. Reka urekere mubyo twumvikanye kaza kurufata ejo bundi. Hako wobona urukwi wagwibye. Ariko ntaco nta kibazo ibintu kari amahoro si bukere hano. Bikere yaje kugemaho kandi yanteresha. Ikomereza nushaka gukomereza iwawe. Bagira ikibazo hano turi bazima. Mama ari muzima ntacyo azagize rubanda kandi nawe ari ibintu ari gukurikirana mu nzu hari inyuguti ashaka kwigisha umuntu. Mbo urakoze cyane aguma mu rugo nari njya. Bwira rubanda ngo turamukeneye hano. Kandi ari kwigisha. Ari kwigisha nde? Ari kwigisha umunyeshuri ukeneye kumenya inyuguti. Mubwire ngo arakenewe hano. Ni umwarimu. Ari masigaye ariko bari bize man. Ayiwe rubanda uramenye kwigisha. Ayiwe rubanda uramenye kwigisha. Mubwire, nyine umva mubwire. Buri wese amenye icye mana, buri wese amenye icye twiyiziye. Mwana mutoya mbashe no telefone. Mbashe na kino gitabo. Urava mu nzira. Umva ye musore. Umva se. Urava mu nzira. Mwarimu wacu njewe ndamukunda. Soka hanze. Undebe. We nari njaka. Kinuma. Kinuma. Mbo, Kinuma. Aka gapira ndagara k'umukobwa wawe. Ni agapira k'umukobwa wanje. Mufatira. Hagararaho neza ariko Kinuma nawe ugira twanga umuntu w'umugabo cyangwa umuntu w'imbwa akavuna umwami. Namufashe. Ibintu byose. Ndagucika. Ino simbano nyina yambaye ndi kumushaka. Mbaye muko. Ngaho sohoka. Kadomo buretse sawa. Sohoka. Sohoka. Genda bafite. Ye muko sohoka. Kinuma jama hasi n'ingofero yangu. Itonde. Yangu wigisi. Nyina wigisi byose wowe wigisi. Tujye kubite. Itonde we, itonde mufata amaguru. Wamufashe. Ukubite n'inyimwosha. Hasi. Umva ndagucika. Umva. Mufate mufate. Mufate. Sorera. Umva. Umva. Shara hasi. Buretse. Shisha. Umva. Kinuma tugende kumujyane. Nyura hano. Kadomoro! Kadomoro! Umukobwa resi wandeku. Murakurikiza. Oje amenya kuri mushiki wanjye. Kururusha nk'isabune. Kururinda mu nk'imbaraga. Shukiririya. Stress nk'ibi ni ukwivanga mu. Tugende ureke kano kazi. Waje waramenye ukuntu uresha. Wose wajyamenye ukuntu uresha. Ega we. Hore. Bajya rubarubyara uresha nk'akabazo. Abo kwa nyirabutarure mwararoswe mwaravumwe. Uresha nk'igitsi cyanje wangegeraho. Kagwa muri wasi upfutse wa. Ntabwo turabafunga. Bayo hano, bayo hano, bayo hano. Sha, bayo hano, bayo hano. Bayo hano, bayo hano. Ureba ukuntu Ajya nyirabutarure ngaborora gute baho. Ureba ukuntu imbere tugende. Kimbere tugende hese. Ako bwana muyobo. Wamba warukande. Nyine umva uturufite uzingurananira. Ureba ukuntu ufashe ibuno, ureba ukuntu ufashe ibuno, ureba umfashe n'akadudu. Ndagutwara. Kandi ni wowe.